Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagizwa n'andi makuru atandukanye abari kugenda cinjikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere udukurikiye ure munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda zitandukanye tugenda tuba bagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Muri aka kanya reka tuje ku rubuga rwa Instagram aho Mimi Mifiraka umudamu wa Ngabo Medaru yakaba yaramenyekanye cyane mu muziki w'u Rwanda yishuye ikintu gikomeye ndetse n'ibintu bitangaje nyuma yo kwibaruka dore ko hari ku itariki ya 22 Werurwe 2022 nibwo inkuru yamenyekanye by'umwihariko mu nshuti za Medi za hafi ko Mimi yamaze kwibaruka umukobwa w'imfura akaba rero ari ibyishimo bidasanzwe byari bije muri uyu muryango. Tugiye kugaruka ku magambo adasanzwe Mimi yatangaje ndetse n'ibanga rikomeye yatangaje nyuma yuko abaye umubyeyi. Ariko mbere yuko tugaruka kuri ubu butumwa ndetse ni message ya Mimi yanyujije kuri rubuga rwe rwa Instagram reka tubanze tubabwire uko byari byifashe ku munsi Medi n'umudamu we bibaruka ari ku itariki ya 22 Werurwe 2022 nibwo inkuru yabaye kimomo ubwo mu gitondo cyo kuwa gatatu Medi yashyize ifoto kuri Instagram yerekana umugore we Mimi yambaye ikanzu ndende y'umukara afashe kunda ubona ko akuriwe. Iyo foto uyu muhanzi yikurikije amagambo avuga ko umugore we ari umunyamugisha nyuma yo kumubyarira imfura y'umukobwa aho yagize ati umubyeyi w'umunyamugisha. Nyuma y'amasaha make ashyize iyo foto ku rubuga rwa Instagram uyu muhanzi Media akoresheje inde account ye ya Instagram akunda gukoresha ashyiraho ifoto avuga ko bibarutse imfura yabo y'umukobwa koga ndetse ashyiraho n'indi yerekana ari kumusoma kunza akaba ari ibintu byakomeje kugenda byishimirwa n'abatari bake. Amakuru icyo gihe yageze mu itangazamakuru yatanzwe n'inshuti za hafi z'uyu muhanzi Medi nuko yibarutse ku itariki ya 22 Werurwe 2022 ikaba rero ari imfura yaje mu buryo bw'ibyishimo bidasanzwe. Ni mu gihe mushiki wa Medi witwa Ange Daniela abinyujije kuri konti ya Instagram yerekanye ibyishimo yatewe n'umwana musaza we Medi yibarutse maze yandika agira ati ikaze mwisi mwisenge neza wanje turabanyamugisha kuba tugufite. Akaba rero ari ibyatangajwe na mushiki wa Medi kuri konti ya Instagram ya Medi. Inshuti ze za hafi babana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba rero zarakire neza iyi nkuru zikaba zarahaye ikaze uyu mwana mu muryango wa Medi ndetse na Mimi wungutse maze berekana ibyishimo n'amarangamutima yabo mu buryo budasanzwe maze Mimi ndetse na Medi bakaba barakoze ubu ibintu byo kugenda berekana ko bishimiye ubutumwa bagiye bagenerwa n'inshuti zabo nyuma yuko bari bamaze kwibaruka. Akaba ari uko nguko byari bimeze nyuma yo kwibaruka kuyo Mimi Mifira umuzamu wa Medi umuhanzi ukunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Nkuko rero twatangiye tubibabwira reka tugaruke ku butumwa budasanzwe Mimi Mifira umugore wa Medi yatangaje aho yafashe umwanya asangiza abamukurikira ubutumwa burebure bukubuyemo inzira yose yanyuzemo mu kubyara kwe anagaruka ku gituma ababyeyi bakomeza kubyara nubwo bibagora. Mimi Mifira mu butumwa yanyujije ku rukuta rwe rwa Instagram akaba yabugeneye abamukurikira nabo akabasaba aho yabasabye kubusangiza abandi. Yatangiye agira ati umunsi wa mbere nabonye w'imbaraga zidasanzwe mu buzima bwanjye ni umunsi nabereyeho umubyeyi seyi nige utabasha kubonera ubusobanuro bwimbitse cyuje urukundo hagati ya mama n'umwana. Agaruka ku buryo kuzara bitoroha nyamara hari impamvu ituma biba aho yagize ati ariko kuba umubyeyi iteka ntibyoroha twese tunyura mu gihe gikomeye kuba mama bishobora gukomera ariko iteka wibuke ko mu maso y'umwana wawe nta wamuruta
yongeye kuvuga ku buryo biba bitoroshye kumenya icyo umwana utwite abakeneye ngo atuze, aho yagize ati amajoro kudasinzira iyo umwana wawe wumva asa nk'utishimye kandi utazi icyo wakora muri icyo gihe, nyamara ugakomeza nubwo waba wumva unaniwe. Mimira akaba ashimangira ku buryo kwibaruka ari igitangaza, aho yagize ati gusa kuba umubyeyi ni byiza cyane kandi nanone biragoye nubwo ari igitangaza, mbega ni byose. Nubwo ubutumwa bwose Mimi yasangije abamukurikira bukubiyemo byinshi ababyeyi bahuriramo nabyo ndetse n'inama zitandukanye, mu gusoza niho yasobanuye cyane agira ati hagarara mu byiza uhumeke unyure mu bibi kugira ngo wakire igitangaza cy'ubuzima bwawe, nta handi nkwiye kuba uretse kuguma hano hamwe n'umumarayika muto. Akaba yagira inama ababyeyi baba bahangayikishijwe n'abana babo bibaza niba ibyo bari kubakorera ari byo bakwiriye, ati niba utewe ikibazo no kuba umumama mwiza bivuze ko wamaze kuba we iteka, ariko tuba dukeneye igituma twumva ko turi mu nzira. Akaba yashoje agira ati mu byumweru bibiri ndumva ntewe ishema n'ibyo abamama bakora, reka rero duterane imbaraga dutange urugero tuzamurane mu nzira yacu yo kuba ababyeyi. Ndabasabye mukore tag kuba mama bose mubereke urukundo kandi munabashimira. Akaba hari ubutumwa Mimi Mifira yanyujije ku rubuga rwe rwa Instagram, aho yasabye abantu bamukurikira gutaginga abamama ndetse no kubusangiza abandi, aho yahishuye ibanga rikomeye ndetse na experience cyangwa se ubunararibonye amaze kubona nyuma y'ibyumweru bigera kuri bibiri amaze yibarutse. Akaba ari inkuru rero idasanzwe kuri uyu Mimi, umudamu wa Meddy cyangwa se Ngabo Medal, umuhanzi wamamaye cyane mu muziki w'u Rwanda. Nkwibutse ko Meddy ndetse na Mimi bakoze ubukwe bw'akataraboneka ku itariki ya 22 Gicurasi. Ubukwe bwabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'ubukwe bwabereye ahitwa Dallas muri Leta ya Texas, aho uyu mugabo ndetse n'uyu mugore bahanye isezerano ryo kubana akaramata. Akaba rero ari naho hafatiwe indirimbo cyangwa se amashusho y'indirimbo ya Meddy, aho abantu bakomeje kugenda abibona mu ndirimbo Meddy yasohoye nyuma y'ubukwe yise My Phone ndetse n'indi yise Queen of Sheba. Amashusho y'izi ndirimbo zose akaba yarafatiwe muri ubu bukwe bw'agatangaza bwitabiriwe n'ibyamamare, yaba mu muziki ndetse no mu bindi bitandukanye by'umwihariko byibanda cyane ku myidagaduro, aho ubukwe bwatashywe n'umuhanzi King James, umuhanzi theben wanaririmbye muri ubukwe ndetse na kavuyo. Ubukwe kandi bwanitabiriwe n'ibyamamare harimo Miss Bahati Grace, akaba yarabaye Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka w'2009, aho nawe yatashye ubukwe. Akaba ari ubukwe bwaranzwe n'udushya dutandukanye, kuri ubu ngubu akaba ari ibyishimo bidasanzwe nyuma y'amezi 10 abangaba bakoze ubukwe. Tukaba tubifurije kurera neza ndetse no gukomeza kuba mu munyenga w'urukundo. Ngushimire cyane wo bana natwe, ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye umunsi wa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe.